Kuri uno munsi rero muri studio turi kumwe na Nkuru Nziza Jean Paul no muvugizi w'ikipe Rayon Sport nziza ikaze muri Televiziyo Rwanda. Ikaze murakoze cyane David Mugara kutwakira muri studio za RTV navuga ko ngishimiye. Jean Paul ngira ngo turi gutegura ikiganiro ndetse ubwo tubinyuje kuri social media za RBA yitwerekana ikiganiro cy'uno munsi ndetse n'ibyo zo kuba tuganiraho. Haya twanditse ko ari umuvugizi w'ikipe Rayon Sport ariko kome commentaire nyinshi zavuga ati woko duheruka yareguye yabgarutse kuri uno mwanya ryari ngira ngo mbere ko tunakomeza abanza umara abantu amatsiko ese koko Jean Paul ibyavuzwe mu gihe cyaya mu minsi yashize kwegura mu ikipe Rayon Sport nk'umuvugizi byaba byarabaye ese ayo makuru yabaraturutse he urakoze cyane kumbaza ikibazo nakwita ko ari nakiza cyane amara n'abantu urujijo igihari nuko koko ayo makuru nkuko mwayabonye nange narayabonye nayabonye ariko nkuko ngo ntabwo imirimo nari nshinzwe yigeze ihagarara nta nubwo nigeze ntanga ubwegure bwanjye kuko ibyo ari byose abantu iyo begura hari inzira runaka binyuramo harimo kwandika n'ibindi ibyo byose rero nta byigeze bibaho usibye ibyo nabonye mu itangazamakuru nkuko namwe mwabibonye ariko imirimo yanjye giye nakomeje kuyikora ndetse kandi birumvikana kumba ndi hano natumwe na Rayon Sport. Ubu ngo rero ni Nkuru Nziza Jean Paul mwabyumvise ko abari bafite impungenge ndetse abanibazaga ko Nkuru Nziza Jean Paul yabarasezeye kuri uno mwanya w'umuvugizi w'ikipe Rayon Sport atari byo aduhamirije ko ayo yari amakuru yavuzwe ariko yatari amakuru y'impamo. Muri studio kandi ndi kumwe na mukuru wanjye we nta nubwo ukiri umushyitsi umaze kuba umusangwaga kuba Felix Romario ikaze. Yakoze cyane. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nizere kumeze neza. Ariko kari mu idini bana. Ndese nitwa vuba hangaha urabizi turaza kuba tubiganiraho neza. Ngaba rero abatumirwa tuza kuba turi kumwe muri iki kiganiro. Tujye gutangira ku ikipe ya Rayon Sport Jean Paul reka mbere ko tujye muri ikipe neza ni sezo yamaze gushyirwaho akadomo nkuko Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda erutse kubitangaza bako sezo yashyizweho akadomo duhe mu ncamake birayi ki Rayon Sport mu mwaka 2019-2020. Koko murakoze navuga ko Rayon Sport uburyo imaze iminsi cyangwa si sezo uburyo yayigendekeye ntabwo ari sezo yari yoroshye ariko navuga ko yaba abayobozi yaba abakinnyi yaba abakunzi b'ikipe bagerageje guhangana no kwitwara neza mu kibuga urabizi ko sezo yari yabanje nitwe twe twatwaye igikombe cya shampiyona hanyuma ariko ikipe iza guhinduka byibura ku kigero cya 95% ndavuga abakinnyi abatoza ndetse n'ubuyobozi nibwira ko igice cyasigaye ari nacyo ubundi kiba kinakomeye ni abafana abafana twagumye turi babandi ariko abakinnyi abenshi bari batwaye igikombe baragiye ndetse abayobozi nabo bari bagerageje gufasha muri uko gutwara igikombe bari bamaranye iminsi na ekipe nabo manda yabo yari irangiye ndetse baza gusimburwa navuga ko rero ku kigero cya 90 kuzamura ikipe yari nshya nk'ikipe nshya rero twagerageje gukora ibishoboka turahangana kugira ngo turebe ko twakwisubiza igikombe cya shampiyona nibyo shampiyona ibari ndende habamo imikino imwe mushobora gutakaza hakaba n'indi mushobora gutsinda ariko iyo turebye uburyo twitwaye navuga ko ari positive kubera ko shampiyona yahagaze tugeze ku munsi wa 24 wa shampiyona icyo gihe twari ku mwanya wa kabiri turushwa n'ikipe ya mbere amanota 6 ariko noneho tukarusha idukurikiye amanota 8 mvuze ko twagerageje uko dushoboye kugira ngo tube twakongera kwisubiza igikombe cya shampiyona ariko nk'uko mwayibonye duhura ni nabirantega birimo icyorezo cya COVID ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye ku buryo navuga ko bira ku ruhande rwacu tubona ko yabaye positive. Felix ngira ngo nawe ni urumwe mu bantu bakurikiye ino shampiyona cyangwa se uno mwaka w'imikino nubwo nk'uko arabivuze kubera ikibazo cya COVID-19 imikino itarangiye nk'uko abantu babitekerezaga ko shampiyona nibura yarigeze ku 75% igikombe cy'amahoro cyo cyari kikiri kare nacyo kiza kuba cyahagarikwa ariko aho shampiyona yahagarikiwe
nk'umuntu umwaka w'imikino ijya gutangira Rayon Sport ukurikije rekrutema impinduka zari zabaye no mu buyobozi ndetse n'ingamba ino ekipe yari ifite ubona ibyo Rayon Sport uko yari yatangiye n'umusaruro twavuga ko imikino ihagaritswe iriho cyangwa se ifite bijyanye n'uko yari yatangiranye n'ingamba zayo zose urabona ko Rayon Sport yari sezo iba ibanziriza ingi yari yatwaye igikombe n'abakinnyi bari bamaranye igihe kinini na staff yabo yari maze kumenyera filosofiya y'umutoza Robertinho buryo ikipe kugira ngo itware igikombe ari giye biterwa n'igihe n'abakinnyi bamaranye umwanya munini n'umutoza buryo bumva filosofiya byihuta kuri Rayon Sport rero navuga ko yatakaje bamwe mu bakinnyi b'inkingi za mwamagira nkuko Jean Paul arabivuze bayifashe gutwara igikombe cya saison 2018-2019 bari bamaze kutandukana benshi bagiye mu kipe ya PRFC wabona ko Rayon Sport isa naho yongeye kubaka abakinnyi ikipe bushyashya uhereye muri colonne vertebrale yayo batakaje mu kinyamanzi n'umukinnyi ukomeye bagenda batakaza n'abandi bakinnyi bakomeye muri departements zitandukanye so kuri Rayon Sport ntago byari bibi ukurikije uburyo bari bitwaye muri iyi saison gusa ariko nkurikije imikino bagiye bakina n'uburyo bagiye bitwara hagiye amakantu ka inconsistency rero ya inconsistency niyo navuga ko yatumye basha komeza guhatana kuri ubu aho APR yari maze kurusha amanota 6 ibarusha n'undi mukino w'ikirarane aho hahagarikiye championnat inconsistency yagiye bamo navuga ko ari mu yabiteye ariko nawe ikumvikana kuko ikipe yari maze guhinduka ku kigero kinini akurebye n'abakinnyi nabo bari bazanye abakinnyi beza mpamya ko baba iyo baza kubasha kubagumana izindi saison nk'ebyiri cyangwa eshatu twari kubona Rayon Sport iryoshye kurutaho Jean Paul umwaka w'imikino ekipe ya Rayon Sport ni twavuga ko yari komite nshya ije mu ekipe ya Rayon Sport ariko iza ari komite izanye impinduka hanini ari impinduka zasaga naho zishakira ekipe ya Rayon Sport ibibazo birebana n'amikoro kuko ni ekipe ishingiye ku bakunzi ndetse n'abafana bayo ndetse ikaba ishingiye no kubafatanyabikorwa ni komite twavuga ko kuko nawe uri muri iyo komite yari yazanye imishinga myinshi ndetse ibyara inyungu kuri ekipe Rayon Sport ariko tuza kugeramo hagati tubona ekipe ihuye n'ibibazo iyi mishinga tubwire tugarukaho gato kuri iyi mishinga utubwire n'impamvu byagezemo hagati imishinga igasa naho bizanyungu bari biteze ko ibyara ahubwo bisa naho bibutanye kuba igihombo ikipe gatangira guhura n'ibibazo bya miko icya mbere nacyo ni ikibazo kizumbajije cyane ko hari abantu benshi babyibaza burya turebe muri championnat yacu yo mu Rwanda makipe uko abayeho navuga ko ni akayisa amateri ariko navuga ko ntabwo ari amateri haracyo yarenzeho kubera ko abakinnyi bafite kontra baranahembwa ariko birashoboka ko kubijyanye no kuvuga ngo na mikoro usibye kuvuga ko Rayon Sport yakiriye imikino kuri stade kuko buryo ubutunzi bwa Rayon Sport bwa mbere n'abafana ni rosette dukura ku kibuga hanyuma ahandi dukura amafaranga ni mu ba sponsor aba sponsor rero direct navuga baduha amafaranga numwe kuyaduha kuvuga guhaya amafaranga mu ntoki cyangwa se direct turi bubone usibye kuvuga ngo hari icyo wabareyo bakonsomye nibamara kugikonsoma hari pourcentage runaka zishobora kuza kuboneka hanyuma akaba aribwo tubona ayo mafaranga ibyo rero koko byarabaye ariko navuga ko tumaze amezi hafi 10 muri office mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport mu mezi 10 biragoye ko wabuhinduye ibintu byose cyane ko ni ya kipe n'ubundi bishaka za resulta ni ya kipe binarwana nayo mikro nta kidasanzwe kigeze kiba usibye kuba ko kutwara muri gahunda twari twarapanze ibyo twapanze bitaragenze neza wenda hakaza kubonekaho ni hakaza gutera n'iki cyorezo cya COVID-19 bikaza kuba byatuma bigaragara ko koko amikoro abaye ikibazo kuri twebwe ariko ni ukuvuga proje za ekipe izo komite ndetse n'abafatanyabikorwa bageragezaga gushaka kugira ngo tuve mu
tuve dusohoke mu bibazo bya mikoro ya karande mu ikipe ya Rayon Sport ntabwo navuga ko byari bibi ndetse n'uburyo byari byakozwe ntabwo byari bibi ya ibigo twasinyanya amasezerano icyari gihari nuko umureyo yagombaga gukonsoma service z'ibyo bigo twasinyanaga hanyuma tukagira pourcentage runaka zijya ku ikipe ibyo rero ntabwo byabayeho ijana ku ijana nkuko twabishakaga ariko bigendana n'imyumvire n'uburyo tugenda twamamaza nibwira ko yari imishinga y'igihe kirekire ku buryo tutayireba mu mezi atatu ane atanu ntabwo yari yagatangira gutanga inyungu ariko nibwira ko mu myaka ibiri itatu dushobora kuzaba dusarura kuri za nyungu z'iyo mishinga bitabujije ariko nanone ko ikipe yagombaga kubaho twagerageje ko ikipe yabaho kandi mu buzima bwiza yaba uburyo babaga hamwe yaba uburyo abakinnyi bahembwaga navuga ko twari twagerageje usibye kuza guhura n'icyo kibazo kandi ntabwo navuga ko ari ikibazo cya Rayon Sport gusa no ku isi yose mu bijyanye siritu noneho muri ibice bijyanye n'ubuzima bw'umupira no muri sport muri rusange ubona ko amikoro hari uburyo yahungabanye cyane bigendanye n'iki cyorezo cya COVID ntabwo gahunda zacu zagenze neza kubera COVID-19 ariko nibwira ko imishinga yo tuyitekereza mu bihe biri imbere cyane kuruta kubitekereza mu mwaka umwe ntabwo washinga business uyu munsi cyangwa ngo ushake bizagukenura uyu munsi ushora amafaranga wizere ko aza mu mezi atanu atandatu icumi nibwira ko twe tubireba cyangwa tunabitekereza twabitekerezaga mu gihe kiri imbere ku buryo izo nyungu twatangira kuzibona no kuzibaza mu myaka itatu iri imbere Jean Paul ni nibyo ibihe bya COVID byahungabanyije ubukungu ku sikusi muri isi mu mikino gusa ni isi yose ariko mbere kuko ngira ngo twinjiye mu bihe bya lockdown mu kwezi kwa gatatu mu hagati ariko twakwinjiyemo nyuma yaho haza no kutuza no kumenya makuru ko equipe Rayon Sport hari birarane yarimo na mbere yuko twinjira muri ibi bihe bya confinement umuntu yakwibaza ko equipe mwari mwatangiye neza ntiyashobora ko harimo bimwe mu byo mwakoze kugira ngo ekipi ibeho neza kuko yavugaga ari ugasanga bisa naho mwipashe muremure byatumye tugera muri bihe bya confinement harimo bimwe mu birarane cyangwa se bimwe mu bintu mwagombye gukemurira abantu siko mbibona bitarakemuka siko mbibona uti impamvu ni iyihe nuko Rayon Sport ukwezi kwa mbere yarera guhembya no kuvuga dukina match ya wikoro hari ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatatu bivuze ko muri icyo gihe Rayon Sport yari irimo ikirarane cy'ukwezi kumwe kwezi kwa kabiri twanateganyaga ko uwo munsi twari bwegeranye n'andi mafaranga ikipe iba yakuye ahenshi hatandukanye tuza kugira icyo kibazo cy'uko wa mukino wari buveho amafaranga kuko imikino ibanza twabanje kwisura harimo imikino ikurikiranye twasuye Marine Etincelles twari tubonye uburyo bwo kwakira match ya gicumbi ku buryo twari bubonero sete ku kibuga hanyuma tukaba twahemba ukwezi kwa kabiri nibwira ko icyo gihe bitari byakaba bibi ahubwo byabaye bibi kubera ko hajemo COVID ntabwo kuko birashoboka ko ushobora gukerererwaho iminsi runaka bigendanye n'uko amafaranga yabonetse ariko utavuga ko bikabije kugera mu kwezi kwa gatatu ku itariki 14 Rayon Sport yari irimo ukwezi kwa kabiri gusa ntabwo yari irimo ukwezi kwa mbere ahubwo byaje kuba bibi kubera ko COVID noneho yaje naho twateganyaga gukura ya mikoro yo guhemba uko kwezi kwa kabiri ndetse n'ukwezi kwa gatatu biza kuzamo ikibazo ariko ntabwo twanacitse intege twagerageje kuba hafi abakinnyi bacu yaba binyuze muri fan base mu bafana za fan clubs buriya hari umusanzu zitanga buri kwezi naho wunganira ikipe mu bijyanye n'imibereho yayo ya buri munsi ayo mafaranga rero twaravuze tuti kubera iki fan club noneho tutavuga tuti ntimutanga amafaranga noneho buri fan club ifata umukinnyi byari uburyo bwo kuba twakemura ikibazo mu buryo burambye ikindi ni uko na ekipe yagiye ishaka amikoro ikaba yatanga amafaranga make make yo kwifashisha kugira ngo abakinnyi babe babaho batishwe n'inzara muri bya byo kuvuga ngo tuve muri iki kibazo uyu munsi rero aho tugeze navuga ko tugeze muri rwa rwego noneho rwo gukemura bya bibazo bya twasize inyuma birimo ya mezi tutahembeye igihe ubu ngubu biri kugenda bikemuka gira ngo Felix nawe
twatangiye ndetse uri numwe mu bantu ba muri sport equipe Rayon Sport itangira umwaka w'imikino twese twari kurikenaga ibyabaga yaba komite nshya yagiyeho yaba rekwitema yakoze yaba ndetse n'ingamba nibyo bifuza kuzagera mu mwaka icyo gihe twese twari tubitegereje tuvuga ati ese koko n'ibintu bizashyirwa mu ngiro ukurikije imishinga equipe yari yatangiranye ndetse kugeza ubu ngubu ikaza guhura n'ibyo bibazo kandi birimo ibya mikoro yatangiranye n'imishinga myinshi umuntu umusesenguzo nakurikirana equipe Rayon Sport ubona kubgawe ibintu bishaka kwa byarapfiriye ngira nko Jean Paul yari yavuze ibintu byari byatangiye neza biza gufa hanini biturutse no bibazo bya covid ariko giye yongerageza gusesengura ibibazo Rayon Sport nawe nabyo ani ibibazo bishingiye ku kintu cya communication na transparency hagati y'abayobozi ubwabo y'abayobozi bwa SADC ndetse n'abayobozi ubuyobozi bavuga ko ari ubwa association donc Rayon Sport association where we were na Ngarambe hakabamo muvunyi ndetse n'abandi bari bafatanyije nyeka ko impande zombi kibazo ahanini cyavutse ni transparency ndetse na communication itaragenze neza hagati y'ubuyobozi bwa SADC ndetse n'abayobozi bakuru b'umuryango bavuga ko ari abayobozi bakuru b'umuryango ari Ngarambe muvunyi ndetse na Gakinya n'abandi nkeka ko aho ngaho niho havutse ikibazo cyaje gutuma n'ibindi byose biteza ikibazo equipe iyo rero ibintu bigaragara ko abantu batabashije gukora mu mucyo ni habeho communication ku mpande zombi abantu babashije gukomunika ndetse bakoreye mu mucyo wabe muri yo transparency niho hagenda hagaragara ibibazo ibyo byose rero ngiye kubganya nabwa ko niho rwari ruzingiye ni naho havutse ibibazo byose ikipe ya Rayon Sport irimo ihura nabyo uyu munsi Jean Paul ubwo tuvuye kwirebana n'imishinga ndetse wasobanuye n'impamvu ubwo n'abantu n'abakozi b'ikipe ya Rayon Sport bamenye impamvu y'ibyo bibazo bya mikoro byagiye bibonekamo ikiza no kwasobanuye ko ubu ngubu bimwe mwasize inyuma mutarakemura ubu murimo murabikemura tugeze noneho mu gihe ekipe ya Rayon Sport ibya mikoro tubize ku ruhande tugeze mu gihe noneho ekipe ya Rayon Sport ubuyobozi buriho bwarimo burwana n'abandi bo ku ruhande nabo bitwa ko bashaka kuba bayobora iyo ekipe mbere na mbere dusobanure neza iki kibazo ubundi cyatangiye gute ugihere mu mizi ubundi byaturutse kugira ngo tubone abantu bashaka kwivanga ndetse cyangwa se no kuvangira komite iriho mu miyoborere y'ikipe Rayon Sport ibyo ari byo byose icya mbere ni uko twese turabariyo yaba komite y'umuryango banze nanakosore neza kuri Romario nuko komite y'umuryango wa Rayon Sport yobowe na SADC Munyakazi ni naho hari hanabaye n'icyo kintu cyo kuba hari bamwe bagishaka kubyitirira ariko bakirengagiza ko hari icy'amategeko ateganya amategeko rero naje no kubisobanura icyo nabivugaho cya mbere nuko yaba izo mpande zose zitumvikanaga cyangwa se zitasobanukirwaga neza n'icy'amategeko ateganya n'umwanya bagomba kuba barimo bose nabaricyo ibyo byo byose nibwira ko nibyo bashakaga byose byari neza ya Rayon Sport nubwo bimwe byabiciye mu mucyo ibindi bidaciye mu mucyo kuko byarabaye navuga ko byatwaye n'abareyo energie nyinshi dutahatakarije imbaraga nyinshi ku buryo izo mbaraga iyo tuzishora mu kubaka ikipe nta n'ikibazo twari kugira yaba icyo cya mikoro yaba n'ibindi bigiye bitandukanye iyo tuvuga tuti izi mbaraga zo guhangana noneho reka tuzishyire hamwe ahubwo dufashe ikipe tuyibe inyuma tuyirwaneho ubungubu nibwira ko Rayon Sport iba iri mu makipe ahagaze neza no yaba no hanze ahangaha bigaragara kuko rero wari ubivuze uti byatangiye bite byatangiye nuko abantu bitiranya inzego no kudasobanukirwa n'icyo amategeko ateganya cyangwa se bamwe bakabikora babyica nkana nta bintu byinshi rero numva ndibuze kubivugaho cyane ko na urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere RGB rwaduhaye umurongo ndetse rutugira n'inama kandi ni nazo turi gukurikiza ahubwo wambaza uti se byarangiye bite bigeze ubwo niho naringeze noneho RGBS yabasabye iki iza inama yabahe nizihe yabasabye iki mugeze muri mukora ibyo yabasabye nicyo navugaga nyuma yo kuganira ndetse no kuganirizwa tukagirwa inama na RGB izo nama tunashimira cyane ndetse
tunabizeza ko tuzazishyira mu bikorwa harimo icyambere twebwe twiyemeje nuko nk'ubu hari wa mugani wanyu hari uburyo abantu babonaga ko Rayon Sport yacitsemo ibice bibiri hari abaraha hari n'abarahandi ku buryo bumvaga hari ko mu gihe amategeko ndetse yemeje ko Sadat koko ari n'umuyobozi w'umuryango wa Rayon Sport nkuko nubundi byari bisanzwe avuga bati rwa ruhande rutavugaga rumwe nawe ese biraza kugenda bite ndabizi ko ibyo bintu byinshi abantu babyibaza icyo rero nabahamiriza nuko nta muntu nkuko natangiye mbibabwira ntitaye ku buryo cyangwa tutitaye ku buryo buri wese yabikozemo ariko nta buri wese yashakaga ineza ya Rayon Sport ashobora kubikora mu buryo bufutamye ariko ashaka iterambere rya Rayon Sport ikituraje shinga rero ni ukunga ubumwe nk'abareyo tugashyira hamwe tugakorera hamwe tugashyira urukundo imbere hanyuma tugakoresha za mbaraga tukareba uburyo twazirekipera imbaraga twataye mu minsi ishize ahubwo tukazirekipera tugira ngo tugarure rya shema na rya zina ryacu rya gikundiro kugira ngo turingere turigeze kuri level nziza gahunda dufite nuko abareyo bakomba kujya hamwe tugashakira umuti w'ibibazo ikipe yacu hamwe nta numwe utandukanye n'undi message muri make ni ukunga ubumwe navuga ko binageze ku kigero cyiza abantu ubu ngubu urebye buryo yaba bafana ndavuga nko bibumbiye mu fan club yaba ndetse na za mpande ebyiri bamwe baterwaga no kuba badasobanukiwe yaba ibyo by'amategeko n'ibindi aho bakabaye bari imyanya bakabaye barimo ndetse n'abariyo muri rusange navuga ko ikituraje shinga ubungu bari kuva mu bibazo twarimo nkuko nabibabwiye rero icyo tumaze kugikora gushyira imbere gushyira hamwe no gukorera hamwe kuruta kuvuga ngo kanaka yakoze ibi nahanwe gutya nave muri ibi yararimo ubu ngubu twinje noneho mu kibazo cya ekipe abakinnyi twatangiye kuganira n'abakinnyi abari abo twari dusanganywe harimo nk'uko wari ubivuze ibirarane by'imishahara navuga ko uyu munsi bamwe bari buze kubibona ku buryo bujya gucya abantu bose ku makonti yabo amafaranga ariho hanyuma ikindi nuko twinjiye muri recruitment natwe ku buryo bwemewe n'amategeko ntabwo recruitment zirafungurwa sinzi niba mutarana bazaza muri federation transferi zizafungura ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu twebwe rero nka Rayon Sport twatangiye kuganiriza abakinnyi binyuze muri komisiyo ya recruitment hari abakinnyi batandukanye batangiye kuganirizwa yaba bari imbere mu gihugu muri championnat yaba n'abari hanze y'igihugu dushobora kuzakoresha muri saison itaha ku buryo mu minsi za ya matariki namara gufungura tuzatangira noneho kubereka ko hari abakinnyi twasinyishije ariko gahunda yo yaratangiye ubu niyo turimo ubu turi kubaka ekipe ubwo bivuze ko mbere mu ntangiriro z'icyumweru perezida w'ikipe Rayon Sport Sadat yaravuze ko ahaye iminsi ine abakunzi b'ikipe Rayon Sport kuba yongeye kubasubiza ibyishimo cyangwa se bimwe mu bibazo atangiye kubisubiza ibyo umaze kuvuga ni bimwe muri ibi bibazo yavuga cyangwa se muri iyo minsi ine ibyo yavugaga abo bakunzi ba Rayon Sport baba bategerejemo n'ibihe n'ibyo umaze kudusobanura cyangwa hari ibindi ateganya kuzakora ibyo ari byo byose nta muntu utakwishimira ko uyu munsi nyine abareye dushyize hamwe ari nacyo dushyize imbere urukundo iyo ubwayo ni intambwe ya mbere dukurikije uko mu byumweru bibiri bishize byari bimeze n'uburyo uyu munsi ekipe imeze icya kabiri cyo bamwe bashingiragaho harimo n'icyo kibazo cya mikoro cyane ko abakinnyi nyine ntabwo bari babayeho mu buryo bakabaye babayeho ariko ku buryo bidaturutse ku buyobozi bwa Rayon Sport cyangwa kuri Rayon ubwayo cyangwa ku bakinnyi kuko habayeho ikintu tudashobora gukontorora yaba Rayon Sport yaba ndetse n'abakinnyi biba ngombwa ko ibyo impande zombi zagombanaga bitagezweho ariko uyu munsi ndababwira ko hari ibyo hari ibiri gukemuka birimo iyo mishahara hakaba noneho na vision ya ekipe nka gutangira kwinjira muri recruitment
Jean Paul ubwo mu bibazo birimo birakemuka byanze bikunze kuko watanye tubwira ko mufite umuterankunga mukuru utera inkunga ekipe ya Rayon Sport ari nawe ubaha amafaranga kashi ariko muri no minsi muri bibazo twavugaga n'ubundi twagiye tubona ibibazo by'uko umuyobozi w'umuterankunga mukuru we yumva ko atakomeza gukora n'ekipe ya Rayon Sport cyangwa se kuvugura amasezerano mu gihe Perezida Sadata akiyobora ikipe ya Rayon Sport ibi byo bigeze gukemura ikibazo icyambere nuko ayo makuru yose yo ntabwo nyazo usibye kumva bivugwa biraho ngaho ntabwo nta hantu nigeze mbibona nta hantu umpartenere wacu yigeze avuga ko adakeneye ubuyobozi ba ekipe abayobozi batorwa n'abanyamuryango ntabwo sinibwira ko umpartenere yategeka imiyoborere y'uburyo ekipe igomba kuyoborwa ubwo bivuze ko arabashobora kubyitwikira bigendanye n'inyungu zabo bashaka ubwo bivuze ko umubano hagati y'umuterankunga wanyu umufatanyabikorwa wanyu mukuru n'ikipe Rayon Sport uracyari nta makemwa harimo ibiganiro ibiganiro bishingiye ko twashakaga ko habaho habaho ko twakongera tukavugana bigendanye n'ingingo zari mu masezerano iyo ngingo rero yakunze kugaragaraza cyane ibintu byinshi igashingirwaho bamwe bakayumva abandi ntibayumve cyane cyane ko nayo masezerano baba batanayafite cyangwa barayasomye ni ingingo ya kane y'amasezerano dufitanye yavugaga ko sezerano ya 2019 2020 Rayon Sport na Skol bagomba kwicara bakabiganiraho hagati bakicara bakaganira kuri monta cyangwa amafaranga bagomba kuduha ariko iyo ngingo ikanasoza ivuga ko mu gihe atabonetse umwanya ko impande zombi Rayon Sport n'umupartenere ngo bicarane bemeze iyo monta nshya bazajya baduha bishobora noneho gutuma batwongereraho miliyoni enye ni ukuvuga Rayon Sport amafaranga neto usibye izindi avantage tubona kubera umupartenere birimo jazz birimo ikibuga n'ibindi twabonaga miliyoni 66 ku mwaka nta nubwo ari kumwaka ni kuri sezo y'umupira w'amaguru n'amezi nk'umunani noneho twaba tutaganiriye ngo twongere indi monta bakaba batwongera miliyoni enye zikava kuri 66 zikaba 77 sezo itaha ya 2021 imbaraga rero komite yari yashyizemo nuko habaho ibyo biganiro cyane ko no mu ntangiriro za sezo twari twaganiriye n'umupartenere dusinyana MO yuko bitarenze mu kwa 10 hazabaho kwicara ariko birarenga turabibutsa ari nabyo byakuruye uwo mwuka ariko mu by'ukuri ntabwo komite ya Rayon Sport yigeze ibana nabi n'umupartenere cyane ko niba mwaranabibonye iyi sezo nibwo bwa mbere ibinyobwa by'umufatanyabikorwa byinjiye muri stade biracuruzwa byagizwemo uruhare na ekipe na komite kuko niyo yasabye Ferwafa kuba yakomorera umupartenere wacu kugira ngo acuruze cyane ko n'abafana bacu baba bakeneye gukonsoma izo produize ibyo rero byagaragazaga imibanire myiza kuko n'izindi komite zari zarabanje zarabigerageje ntibyakunda icyo tutumvikanagaho niyo ngingo ariko navuga ko biri mu biganiro kandi navuga ko bigana heza ku buryo mu minsi yavuba muzamenya ibizavamo uwavuze wakomoje kwirebana nuko na recruitment equipe Rayon Sport mwinjiye muri recruitment uravuga recruitment anima equipe mu kana tugiye kuba tugaruka tukareba ishusho yayo yatangiye kwiyubaka muri uko kwiyubaka harimo bamwe mu bakinnyi n'ubundi bakuye mu equipe Rayon Sport mu minsi ishize tumaze duretse kubona ibaruwa ubuyobozi bw'equipe Rayon Sport bwandikiye Kimenyi Yves ndetse bwandikiye na Rutanga Eric babibutsa ko uburyo bagiyemo mu equipe yaba Rutanga yagiye muri police ndetse na Kimenyi Yves yagiye muri Kiyovu bagiye mu buryo butemewe ese dusobanure ubundi amasezerano yabo bakinnyi yarateye gute ubu tuvugana mwe mu bafata nkaho bari abakinnyi ba sport hasabwe iki kugira ngo bagaruke ese hasabwe iki kugira ngo bagume mu equipe baherutse gusinyira Rayon Sport ntabwo tujya dufunga umukino buriya hari n'icyo abantu bibeshya Rayon Sport abakinnyi baraza bakagenda ntabwo navuga ko nk'abareyo tubyishimiye tubyirata ko ari byiza ariko nanone hari icyo bitwongerera kuko abakinnyi batwibonamo babona ko iyo baje bashobora no kugira n'iyo chance yo kugenda azatazwi akamenyekana akaba yabona chance yo kujya ahantu heza babonye offer mu ryoheye twebwe nka Rayon Sport tujya dufunga abakinnyi ahubwo dushobora wenda gupfa inzira y'uburyo ushaka kugendamo icya mbere nuko
haraba ari barangije amasezerano mu ikipe yacu babona ama offer meza baragenda ubwo ni Iradu na Irambona Irambona usibye ko nabyo nta wabishima kubera ko nkuko twanabitangiye tubivuga ntabwo recruitment ziratangira birababaje kubona rero mu representant wa equipe runaka yifotozanya n'umukinnyi avuga ko yamuguze nyamara tuzi ko iryo soko ryo kugura no kugurisha ritaratangira ikindi nuko koko abarangije amasezerano birumvikana bashobora kuguma muri Rayon Sport cyangwa bakaba bajya n'ahandi ni uburenganzira hanyuma abakidufitiye amasezerano bafite uburenganzira bwo kuba bagenda kuko buriya habamo harebamo clause liberatoire muri kontra z'abakinnyi bacu ushobora kugenda ari kugenda mu buhe buryo ugenda mu buryo bukurikije amategeko niba udufitiye amasezerano ekipi gushaka biroroshye ushobora kuza ikaba yavugana na ekipi noneho nawe waba ubishaka kubikunze ukaba wagana muri iyo ekipi ariko natwe twabigizemo uruhare uyu munsi rero rutanga na kimenye nkuko mwari mubivuze sindi buje muri kontara cyane ko ari umukozi n'umukoresha abazisohora sinzi impamvu bazisohora cyane ko tutaranagira no kuri iyo ngingo n'abakinnyi bacu tubara nk'abakinnyi bacu kubera ko isoko ryigura n'igurisha ntirirafungura icya kabiri dufitanye kontara icya gatatu ni natwe dutunze ririzi leta zabo nitwe dushobora kubareka turavuga ngo ibyo bagiye bavuga ko hari byo mutubarije mu harimo muri mu makroze bawe barashyizemo ko nimuramuka mutubarije ibyo mwavuganye bazahita basesa amasezerano automatically wevuze ko ibintu byose biracyari mu maboko yanyu bo sinzi niba ari ururimi rubagora ariko bazasubiremo neza muri kontara uko bivuga nibwira ko hari aho bashobora kuba bibeshya rimwe na rimwe ntabwo bivuga ko bazahita basesa amasezerano uko bishakiye ikindi ni uko iyo tariki yanarenze ntibanasese n'amasezerano bivuze ko hari andi masezerano bagiranye na ekipe kugeza uyu munsi bo gira ngo ngire ibyo rero ibirebana na recruitment mu ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ibazo by'abakinnyi bivugwa